kumva nawe ushaka kubaho nk'ikinini. Yaba we uri se warwaye sida hashize yakingana iki? Yaba we wanduye sida se ni ikibazo. Basambanye nande? Nyine ubusambanyi bwanjye pe ndabwemera n'ingaruka. N'abakecuru ntabwo nabatinyaga. Naberetsira nakojejeho. Nawe abakecuru bose? Na Korodina. Cyaza umuntu twasambanye wenda uri munsi y'imyaka 30. Ni Jacqueline wenyine. Abo bose. Hako urumva wowe wigira mwiza. Yawe reka nkubwire wowe sida zakwica wamanyo. Ibyo tureka kubyora n'ubu tubyiyorera ibyo ngibyo. Uri kumva? N'ubundi tumere nk'abaryi b'imbuto. Reba mama nawe hari kuva wenda najya muri no rugo natangira kubana nawe. Nta n'umunyamuryango ntigeze mbona hano. Rero tumere nk'abaryi b'imbuto kubera yuko sida yanjye ntago izavaho. Ako wowe kwisilamuza ni rimwe bakagenda akahita babikuraho. Naye nagabanyije amarere genda gusiramure kugira ngo nawe utazandura sida. Mana wewe ukuntu wanduye sida dish. Kuzaza kubareba izo nzobere zanyu nose tuzazira. Nese muri kumva ko kubareba bwaba ari uburenganzira bwacu cyangwa n'uburenganzira bwayo. Nzasiba akazi se ngo nje kureba izo nzobere. Nese ubwo muri mwese mwari isilamujera. Mwana tukiraho twumva uno muganga inama tugira. Nese ibi bintu turimo ntago tuzi ibyari byo. Mushaka gufata ubuzima bwanyu mukabugereranya n'amafaranga. Cyana none ariko tugomba kwisubira tukakurikiza ibyo muganga urimo kutubwira nk'inama. Niyo mpamvu rero natwe turi kubakangurira nyine icyo gikorwa ngo muzaze mucyo. Agira ngo ni kuwa kangahe? Ni kuwa 3. Muga wikivuna. Ibyo urabitumenyesheje ni byinshi urabitumenyesheje kuwa 3 tuzaza itahe. Sawa murakoze kuba mwumvisha ibyo mbabwiye. Yes. Kugenda wabyumvisha. Guteye ikibazo. Ikungute uracyari mutaraga. Nikazi kawe. Ngiye nshaka kumbwira niba uzayakwisilamuza ibyo nakazi kanye ndabyumva. Niba ntabwo uzajyayo. Ntabwo uzajyayo. Ntabwo uzajyayo pe. Amaze gose. Ntabwo kwisilamuza. Ntabwo nabikora. Habe ntabwo no kuri kwimana. Mva dumva. Abahano. Twaba yego. Tambuka mu gikari. Mwiriwe neza. Nawe neza. Uraho. Kamera. Ndamwicaye se mumeze nk'abari mu biganiro muri kuganira ibi. Tuba turi mu biganiro byaho ngaho nyine tuba turi kwivugisha ariko ikibazo nyine ingingo nyamukuru ni uko ndi kumbwira ko agomba kwisilamuza. Subiza izikari byo tudatana nabyo. Ntabwo ndi bubyemere pe. Niba uragira uti. Rero muzehe kwisilamuza bituma zira ndwara zose uzirinda. Njyewe nemera kwisilamuza. Niba uri umuganga umedutike ntabwo urabindira pe. Kuki utari bubyemere? Ariko uduwego gusiramuza ukuntu bijyana ahangaha. Rero reka nkubwire. Sinakomeza kubana nawe utisilamuye. Nzasubira n'undi kwa nyogokuru cyangwa nsange mama. Uri kubyumva? Ntabwo nabana n'abantu batisilamuye. Ariko kugira ngo mbure umwana wanjye sinajya kwisilamuza ra. Nyine nagera ibyo nkubwira. Hitamo kwisilamuza cyangwa kumbuza. Nawe musore utitaye kuba babana n'ubwo bwandu bwa sida ushobora guhanga business utitaye kuri ibyo byose n'abaguca intege. Ibyo byose nubikora azaba ari nabwo ubuzima bwawe utangiye kubaka gake gake kandi izira ko izagenda ijya hejuru. N'indwara zijyanye n'intego ubuzima bwabo. Rero muzehe numvishe ufite imyumvire mibi yuko nyine udashaka kwisilamuza. Ntabwo nabyemera pe. Buriya kwisilamuza bifite akamaro kenshi cyane. Subiza umusore. Ibyo nibyo mbwira. Nde nabisobanukije na kuri. Kwisilamuza muzehe rero ubyumve ibintu byose ngiye kukubwira. Ikintu wavuga cyose ntabwo nabyemera. Kwisilamuza birinda zimwe mu ndwara zitandukanye. Ndagiye kwisilamuza pe. Yumva ko uhisemo inzira nziza. Rero muzehe urakoze kuba wemeye kujya kwisilamuza. Iyo ni intego y'ubuzima bwawe watangiye kugendamo gake gake. Urabyumva?
ndabyumva. byo kwigisha abaturage ku bijyanye no kwisiramuza ndetse no kwirinda indwara zimwe na zimwe zitandukanye. Rero muzehe, kuba wakisiramuza byatuma wirinda izo ndwara zose. Wabyumvishe? Wifuza kuzajya ugenda utambitse amaguru mu muhanda? ubwo pemeye kwisiramuza nta kintu kitashoboka. Ego, ubwo mwese mubyemeye, kuwa gatatu saa 7 zuzuye muzabe mugeze kuri centre de santé muvugana n'izo nzobere zizaza kudusura. Ndumva nta kindi narenzaho, mugira umutima mwiza. Murakoze, mwirirwe neza. Yego. Ubu ngubu amahoro aratashye iwacu. Izo nzobere zirihera igihe twicariye hano. nanjye busimbiza ariko mfite amashyushyu yo kuzireba n'amasaha ari kwihuta. icyabanyereka ariko ko ndabana bari kuza ari bake ibintu biragenda bitera urubyiruko rwadutengushye. wenda barajya bagenda baza mbona n'ubundi bariya nibo twari turagenda dukangurira ariko urabona ko bagerageje. Karibu mwicare. Murakoze kuba mutugendereye, twari tubategereje nyine ngo muze mudutangirize inama. Buri n'abaturage bahageze. Urumva nta kindi narenzaho, ijambo ni iryanyu. mbere y'uko twakira inzobere reka dufate ubutumwa bw'umuntu umwe abandi baba bahagera. ninde ufite ubutumwa? Murakoze. Amazina yanjye banyita Kazuba, nari ndi umuganga, ni ubuhamya nyine ngiye kubaha. Nari ndi umuganga, nishora mu mico mibi nyine, nishora mu busambanyi, nandura indwara zirenga 3. kandi izo ndwara nanduye ni njye muganga wari ufite inshingano zo kuvura izo ndwara. ubwo urumva nyine nitwaye nabi kuko ni njye wari ufite inshingano nyine zo kubivura, nkasanga ari njye wabirwaye. ubwo rero murumva nitwaye nabi, aho ivuriro nakoragaho bafashe umwanzuro wo kunyirukana. ubu mbayeho nk'abashomeri. murakoze cyane. uyu muntu rwose muvomera amashanyarazi murakoze. amazina yanjye nitwa Tiyana. ubu ngubu rero muri aka kanya cyaduteranyirije hano tugiye kuvuga ku bintu 3. iya mbere, kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, urugero nka sida. icya kabiri ni ukubahiriza inama za muganga, gufatira imiti ku gihe ku bantu bamaze kwandura izo ndwara. icya gatatu ni ukunoza akazi mukora mugendanye n'ibyo leta yifuza. mwihangira imirimo, murusheho, ndabisubiramo, murusheho gukora ibyo leta ishaka. murushaho guha agaciro ababagira inama, babafasha gusobanukirwa intego y'ubuzima bwabo. murakoze. murakoze rero. amazina yanjye ntabwo nabibwiye, nitwa Biyera, ariko nyine reka ntunganira mugenzi wanjye nk'uko abivuze. zimwe mu nama mugomba gukurikiza, urareba urwaye indwara, iyo ndwara urayirwaye, muganga kugira inama wazi kuzikurikiza, ejo ushobora kubura ubuzima bwawe kubera ko utakurikije inama zandi za muganga ku bantu bamaze kwa. ubwo rero njyewe ndabunganira mugenzi wanjye nongera
mumbabarire rwose kuko iyo uri kwangiza ubuzima bwawe dore ndabona benshi muri urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu rero mukore cyane mwirinde ubundi se kuki mutakirinda kwanduza ndwara rero yuko zibageraho ubundi mwirinde mureke gukora imibonano mpuzabitsina yewe ntunacikwa ukoresha agakingirizo sibyo se ubwo rero icyo nakongera kuri mugenzi wanjye ni ukwisiramuza kuko no kwisiramuza biri mu birinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina bitewe ko bigabanya ubukana kuko kwisiramuza nabyo ni ingenzi cyane pe nabashishikariza kwisiramura kuko nabyo byakugirira akamaro ndetse bikakagirira n'igihugu cyawe bitewe n'intego y'ubuzima bwawe ikijyanye n'imikorere ushobora gukora ibikorwa bitemewe bigatuma ufungwa bigatuma wangiza intego y'ubuzima bwawe ndetse n'ubw'umuryango wawe urugero nk'uriya musaza w'umuzunguzayi rwose ngomba kwiha intego y'ubuzima nanjye nkashaka akazi nkora ntabwo rwose nishimiye kwirwa mpigana na leta inyirukankana imisozi ngo ndimo nacuruza imyenda idashinga imerezi 100 pe ibyo nagira ngo tuganireho ni ibyo ngibyo reka twakire buri muntu twumve inama mbagiriye we uko abyiyumvishe muri we murakoze murakoze njye nitwa muzehe butwi kuri icyo kibazo mwari muriho guhera uyu munsi nisubiyeho gukora ibintu bitemewe ngiye gushaka akarimo keza nkora ku buryo nyine umuryango wanjye uzabaho wishimye kandi niho intego mu buzima ibi bizaneza imbere murakoze murakoze nanjye bitewe n'uburaya nakoze nanjye niyemeje guhinduka kugira ngo mbashe gusobanukirwa intego y'ubuzima bwanjye murakoze murakoze nanjye nitwa Musa bitewe n'inama mumaje kutugira nanjye nakifata ko nari ndi indaya kuko n'abakecuru nabo narabasambanyaga niyemeje guhinduka kugira ngo sobanukirwe intego y'ubuzima bwanjye murakoze ese twese bitewe n'inama mumaze kubagira ikiri ku mutima wanjye icyo kiri ku mutima wanjye yego muhaguruke ngira akantu mbasaba ngaho muhaguruke nyine mbere ko ikiri ku mutima wanjye ariko ikiri ku mutima wanjye twese turi buhuze yego ngaho twagiye 1 2 3 sobanukirwe ubuzima bwanjye